Icyifuzo cyo gushyingiranwa. Dukomeze igice cya gatanu. Kuri telefone Fisi na mama we. Fisi: uraho mama, umugoroba mwiza, umeze ute? Mama Fisi ati: umugoroba mwiza nawe, meze neza, nizere ko wariye kuri uyu mugoroba kandi nawe umeze neza. Fisi ati: oya mama, ndaza kubagira icyo mfata. Mama Fisi ati: ehe, ushaka gupfa mwana wa, ko wicisha inzara, niyo mpamvu yo guhamagara. Ukeneye umugore kukwitaho akajya kumenyera ibyo kurya n'ibindi byose waba ukeneye. Fisi yaketse ibyo mama we ashaka ko baganiraho, kandi ko ahubwo agiye kwibagirwa ko yari ari kumwe n'umukunzi we ari we Mary baganiraga. Fisi ati: mama, nakumvise gatuza tubivugaho, sibyo? Wihanganye. Mama Fisi ati: nta no kumbaza ngo nibura uwo mugore ugukwiye ngo ninde, ngo yaba ameze gute? Fisi ati: mama, ibyo wapanga byose byibagirwe, nta n'impamvu kuganira ibintu nk'ibi kuri telefone. Mama ati: nta kibazo, nizere ko vuba uzaza kunsura, nzagutekera ibyo ukunda cyane kandi ndanagukumbuye cyane muhungu wanjye. Fisi ati: mama, gabanya ugire ko ibintu byo gukabya, Alice wagira ngo si mwana wawe nkanjye, ujye umukunda umuganyiza urukundo umfitiye. Mama Fisi ati: Alice biki utajya nyumva na gake, ko yumva papa wawe gusa, noneho kuva yajya kwiga muri kaminuza wigize umuntu ukaze cyane. Fisi ati: ok mama, tuzabona n'ejo, hari ibyo ngiye guhugiramo, mama ndagukunda cyane. Mama Fisi ati: nanjye ndagukunda cyane muhungu wanjye, nitumara kuvugana ureke gukora icyo uri gukora cyose, banze witeho urye, nutagenda byiyumvamo nongere nkuhamagare. Fisi ati: yego mama, urabeho. Arangije kuvugana na mama we yahise ajya aho yari yasize Mary vuba vuba. Ibintu byari byahindutse, isura ya Mary yari yijimye cyane. Fisi abibonye bimutera ubwoba. Twaherutse ubwo Fisi yari ari kuza asanga Mary. Fisi yari amaze kuvugana na mama we, Mary we yarakaye cyane. Fisi yatangiye gusaba imbabazi Mary, amubwira ko bavuganaga ari mama we, ko hari utuntu benda kuvuganaho ngo dukemuke. Ati: niyo mpamvu twanatinze tukavugana umwanya munini. Gusa ibyo byose Fisi yabivugaga ariko Mary ntacyo yigeze bimubazaho, ubona Mary bitanamushishikaje. Mary ati: ariko umutima wawe uri kugucira urubanza, sinigeze nkusaba ngo ugire icyo bivugaho. Ibyo Mary yabibwiraga Fisi asa n'uwirebera hirya adashaka no kumureba. Fisi mu mutima ari gutekereza ati: ibintu byabaye bibi cyane, nibura mana wakoze kubw'aka kanya gato n'umukunzi wanjye twishimyemo. Fisi abwira Mary ati: wahetse nkakuririmbira aka kandi karirimbo. Amubwira mu gake yiyorohejemo. Mary ati: nanone ugiye kumbeshyabeshya, ntabwo noneho byumva, cyakoze ririmba niyumvire kubw'igihe cyanjye cyapfuye ubusa. Fisi yahise yikorozamo gake, ariko byo kundaga kubigenza cyane mu gihe yari agiye kuririmba yabigenzaga. Atekerezaho gato indirimbo yaririmba, indirimbo yamujemo nitwa Shyize urukundo rwanjye kuri wowe, I lay my love to you. Anatangira kuririmba. Yari azi kuririmba neza cyane, Mary aratwarwa. Fisi asoza kuririmba, ubona urukundo kuri bombi rwagarutse, bafatana ikiganza ku kindi, ko bose batekerezaga ku magambo yari agize indirimbo. Tuzahora. Fisi yaratashye, ageze mu rugo asanga Alice ariyo. Ati: kaze Fisi, umeze neza? Mama ntiyari yanamubwiye kuri buze. Fisi yari yaje gusura mama we kwari no kugira ngo baganire ku bijyanye no gushaka kwe. Muri iyo minsi hari ikiruhuko cy'iminsi 2 nyuma ya weekend, naho Alice we yari yaje gusura ari buhite yisubirira ku ishuri, hari n'utundi tuntu yari yishakira. Mama we yaraje ati: muhungu wanjye nkunda waje, nagejeje kugutegurira ibyo kurya ukunda, nubwo mushiki wawe atigeze amfasha, ariko ndabizi neza ko biza kugenda neza, biri bwakuryohere. Alice ati: ube bufasha, none se mama navuye ku ishuri nje guteka? Mama sinzi ibyo urimo pe, gusa iyo umbwira ko wendaga kwakira musaza wanjye banagufashe guteka niba ari ibyo. Fisi ati niko guhita ababaza niba ibiryo byatunganye neza. Ati reka ibyo tubireke, usibye ko hari n'ibindi najemo. Mama we ati ibihe bindi wajemo? Byantwaye amasaha 3 ngo ntegure ibi biryo, numara kurya ugahaga twita tuvugana. Alice nawe asa nk'useka, amubwira ati aha reka mbe nigendeye musige nk'umugore wawe, murye munavuge ku byo mushaka kuvuganaho. Mama wa Fisi yahise afata isahani aha ibiryo Fisi. Fisi aranabyishimiye cyane, amuha ji yo kunywa, byari biryoshye cyane. Fisi asa n'uwibagiwe ibyamuzanye. Tuzahore mu gice cya gatandatu.